Nshuti yanjye, uzamenya ko ufite inshuti ari uko wafunguye YouTube channel. Yo guys, kubera iki mwanga gusupportinga abantu? Kubera iki mwanga gusupportinga inshuti zanyu? Nk'ubu ngubu nashyize video kuri Magnificat TV Show, uri aho ngaho, warangiza nturi kuyireba, and then ukajya uza umbwira ngo ndagukunda, ndagukunda, ah. Genda urebe video yanjye, ubundi ubone kumbwira ko unkunda. Niba unkunda ukaba utari gusupportinga ibintu byanjye, ubwo bimeze bite? And nanone ugasanga nk'umuntu arakubwira ngo ni inshuti yawe, ariko ugasanga niwe uri kuguhombya mu ba mbere. Guys, ninde wababwiye ko kuba umuntu ashinze business bisobanuye yuko agiye kujya wowe w'inshuti ye aguhera ku giciro gitoya? Wakabaye kuba ari wowe uri kumusupportinga, ari wowe uri kwishyura menshi. None urashaka ngo uri inshuti yanjye, ngo ibintu byose ngo mpera kuri makeya. Oh my God, guys, what's wrong with you guys? Byagenze bite? Byagenze bite? Kubera iki? Aha ngaho nimurebe video yanjye basi.